Ibiye byiza cyane nanone kuri mwese mudukurikiye mwese mukurikira Hoze TV show ibiganiro byacu bya buri munsi by'umwihariko mwe mukunda ibiganiro byo guteka uyu munsi tugiye guteka ibiryo biryoshye mana yanjye tugiye guteka inyama n'umuceri ariko ngiye kwereka ukuntu mbiteka bikaba biryoshye cyane ku buryo umuntu wese uri mu nzu ubiriyeho yishima twagiye hano rero dufite inyama n'inyama z'inka iroti niyo naguze hanyuma tukatamo tuno tungana gutya birumvikana nyine uraziroga neza hanyuma ugakatamo nge nashakaga ubuntu donc tuno tungana nkuko ubu rero kuko zironze neza zimeze neza twanamaze no kuzikata ya kuzishyira muri isorori yacu ubundi nge gushyiramo iki rero nge gushyiramo tungusumu zisekuye kiremo tangawizi nayo isekuye kiremo kandi igitunguru nakirabye cy'umutuku ushobora gukoresha n'icyumweru nabyo nta kibazo kiremo black pepper mbese nta black pepper muri iyi nzu nta kiba cyabaye mu biryo hanyuma nshyiremo na cya kirungo garamu masala impamvu nacyo nshyiramo kenshi ni uko numva kanahumura neza haba harimo ibirungo byinshi ngiye gushyiramo nino kari powder kimwe mu birungo byiza cyane nacyo ngiye gushyiramo nkeya hano rero hari n'akandi karungo kitwa bouillon de poulet yego hanyuma haba harimo rero kano haba harimo utuno tuntu urabona ni twinshi ngiye gukoreshamo kamwe muri two kugira ngo inyama zacu tuzirunge neza ubundi rero tukabivanga yo gushyiramo n'umunyu tukabivanga turabihumura neza cyane kubera tuturungo harimo twinshi duhumura neza ahangaha ushatse bashyiramo n'urusenda uramutse urukunda ariko njyewe ntabwo ndi burushyiremo ndakoresha ibingibi byonyine hanyuma rero muri no kuri no safuriya yacu amazi yomukemo nta mavuta nshyiramo no mu nyama ntayo nashyizemo ngiye kuzishyiramo gusa bya birungo byose kugira ngo bitisigarira mu isorori ubundi tubishyireho gutya ku nguku zimeze hanyuma ubundi dupfundikire mu kanya ndakwereka uko ziri buze kuza kuba zimeze za nyama rero twashyizeho murabona ubundi zigenda zibyarira amazi nk'uku nguku nyine kandi ziba zinahumura neza cyane uziteka nk'iminota 20 kugira ngo ukame inyama zishye za nyama murabona uko zimeze nakubwiye ko ushobora kuzimazaho nk'iminota 20 ubu rero icyo ngiye gukora ngiye kuzarohamo hano zishyire ku ruhande naza kukwereka mu kanya nanone uko tubigenze ya sosi rero yasigaye muri za nyama ngiye kuyiyungururiramo hano
Hanyuma rero ubu tugiye guteka noneho umuceri. Umuceri ngiye kuwuteka muri ubu buryo ku isafuriya ngiye gushyiramo amavuta. Mu mavuta yahiye ngiye gushyiramo igitunguru. Hano rero sasa ku muntu ukunda urusenda cyangwa twa dusenda twa kamura cyangwa niko twatwitaga sinzi twabaga ari dutoya ariko noneho ziriya za zindi ndende ushatse wazishyiramo wenda ntuzikate ukazishyiramo juste kugira ngo haze kuzamo ako kantu n'uwo muhumuro warwo biba ari byiza kuko njye nasanze ntarwo mfite narwibagiwe nshyiremo sasa na kari powder mo hano muri iki gitunguru nshyiremo n'aka karungo kitwa bouillon de poulet cyangwa se washaka ugashyiramo cya kirungo kiba kirimo ibirungo byose ariko na kari niyo waba ari yonyine ukoresha nayo nta kibazo kuko nayo ibirungo hafi ya byose biba birimo ngiye gushyiramo na tungurusumu nazisekuye sasa hano mfite umuceri ni mubisi na uronze neza wa basmati ni basmati ndi bukoreshe hano ukawuvanga neza neza kubi kumumurira neza ubu ngubu kubera twa tungurusumu cyane tungurusumu buriya niyo washyiramo nyinshi rwose nta kibazo na bya birungo urabona ko ubu ngubu watangiye no guhindura ibara urawuvanga neza rwose ahubwo sinigeze nshyiramo umunyu kangwa ushyiremo nawo ariko nawushyiramo na nyuma mu kanya kugira ngo nawo mbivangane muribuka ya sosi tugeze gukura mu nyama nayo ngiye kuyishyiramo hano nayiyunguruye mwabibonye hanyuma rero ngiye guhita nshyiramo n'amazi umuceri ushaka uhita uhumura neza mu nzu kandi uraza kuza kuba uryoshye amazi ariko nshyiramo mba nabanjije kuyabiza mba numva ngiye ari byo byiza atari mabisi nubwo mba ngiye kuwuteka ubundi tuwuteke ku muriro mukeya wundushye numara gushya mbereke noneho ibyo dukurikizaho hanyuma rero mu gihe tugitegereje ko wa muceri ushya ngiye muri bukazanyama nanone twavanyeho mbere ngiye kongera kuzi ntabwo twari tugeze tuzishyira mu mavuta ngiye kuzishyiramo ariko nanone muri mavuta makeya ngiye kuzishyiramo nta kindi kirungo ndi bushyiremo uretse ikirungo kimwe ndi bushyiremo nyuma
ariko bundi ibindi byinshi twabishyizemo no kugira ngo nyine nazo zijye zihindure ibara. Twagiye gushya. Muri izi nyama ngiye gushyiramo soya sauce. Tumaze gushyiramo soya sosi ubwo zimeze gutya mu by'ukuri zari zahiye, ubu ngiye kuba nziteretse ku ruhande. Umuceri murabibona wahiye no munsi uba wagiye urawureka nyine ukumuka neza cyane, umeze neza. Rero ngiye kuwushyira ku ruhande ubundi sasa mbereke uko tugiye kubigenza. Sasa rero ubu ngubu kuri no pano nanone ngiye gushyiraho ayandi mavuta, ngiye gukoresha noneho aya ngaya ya olive. Hanyuma muribuka twa tuntu twize kwingurura mu nyama ni dukeya, hasigaye dukeya ariko ngiye kudushyiramo muri aya mavuta. Neho tuvange. Kugira ngo nyine bitaza gupfa ubusa kandi hararimo ibirungo byacu byinshi. Sasa rero hano hari imboga zitandukanye. Mfite brokoli, ngiye kuzishyiramo. Hano ku kijyanye n'imboga njyewe ubwoko mfite nabuberetse butandukanye, nuko yako njye nkunda imboga nyinshi ariko wowe uzakoresha izo uzaba ufite nta kibazo, izaba ari sawa. Kiremo na miteja. Nazo sinkeneye ko zishya cyane, niyo mpamvu mubona ndimo guhita mbigiraho vuba vuba. Kongeramo ayandi mavuta makeya. Ni olive yo nta kibazo, niyo yaba ari menshi. Kirimo kandi na karoti, murabona ko nagiye mbukata mu buryo ari butoya cyane, uzazikate wowe uko ubishaka ntacyo. Shyiremo na za poivro, umuhondo, umutuku, icyatsi, zose icyarimwe. Sasa dushyiremo n'ibitunguru, izi ni puwaro, hanyuma n'ibitunguru n'igitunguru gisanzwe. Ufite n'ibigori nacyo wagishyiramo, urabona ko zisa neza cyane. Ku muntu ukunda ko imboga ze zaba zihiye uzazirekereho umwanya. Hano ufite n'amashaza ngiye gushyiramo makeya. Wow. Wow. Ngiye gushyiramo hano rero curry powder. Nubwo nari nayishyize no mu bindi ariko nta kibazo.
Nubu udashaka ibirungo ntuzagira na kimushyiramo. Nta kibazo ntabwo bizabuza ibiryo byawe kuryoha. Ngiye gushyiramo na black pepper. Ngewe nuko nkunda ibirungo. Umunyu. Izi mboga rero mbabwire. Imboga zose zifuza gushyiramo hano muri uyu muri ibi biryo muri umuceri wacu tugiye guteka. Uzazishyiremo ntabwo uzabyicuza. Izo uzashaka zose uzazishyiremo. Kandi rwose imboga mureke tujye tuzihata kuko ni kimwe mu bintu byiza umubiri wacu ukeneye. Tugiye gushyiramo rero umuceri. Mampangi. Kirimo sasa na za nyama zazindiza ziri ku ruhande. Turazibuka twazitetse dushyira ku ruhande. Tubivange. Murabona ukuntu biba bisa neza. Aha ngaha rero ushatse ushobora gushyiramo nanone soya sauce kugira ngo bihindure isura cyane nimba ubishaka ko bisa nk'ibyijimye. Waba udashaka ko bisa nk'ibyijimye ko imboga zawe ziri buze zigaragara nyine nk'imboga ukabyihorerera gutya. Ni uburenganzira bwawe. Aha ngaha murabona ifunguro hano mu by'ukuri riruzuye. Ubwo wenda kuko harimo umuceri, harimo inyama, harimo imboga, ushatse icyo wakongeraho wenda ubwo ku ruhande ushobora gukora isosi ubundi ukirira utiriwe ukenera ikindi kintu. Uretse ko njyewe uyu muceri rwose nta n'ikindi kintu mba nkeneye cyane, ariko ushobora gushyiraho ikindi kintu ku ruhande nyine cy'isosi kugira ngo umuntu ukunda ibintu byoroshye. Urabona mbese watetse uyu muceri nta zindi mboga ukeneye, nta n'izindi nyama ku ruhande ukeneye. Murabona utoroshye kandi utaryoshye. Karyoshye cyane kandi uranoroshye. Umuceri murabona yuko umeze neza wahiye. Wow. Harimo imboga twifuza, harimo inyama dushaka, harimo n'umuceri ubwawo. Uyu muceri rwose uraryoha cyane. Ndawubagiramo inama muzawuteke muzishima kandi muzashimisha n'abo mubana. Muzambwire uko nimugerageza byagenze. Ntazagire imboga uzabura muri izi uzazihorere. Uzakoresha izo ufite. Ingenzi ni uko uzaba ufite umuceri, uko ufite n'inyama, niba wifuza nyine kubiteka gutya, uzakoresha ibyo uzaba ufite. N'ibirungo icyo uzabura uzakihorere, uzakoresha ibyo ufite. Ntabwo bizatuma bitagenda. Upfa kuba ufite nyine umuceri n'inyama n'imboga zimwe na zimwe zimwe. Si ngombwa zose. Njye nuko nkunda imboga nyinshi cyane nkashyiramo nyine ubwoko bwinshi, ariko nushaka wowe uzakoresha izo uzaba ufite cyangwa se n'izo ukunda, si byo? Mwakoze cyane kubana natwe rero, muze kuza kugira ibihe byiza, muzabiteke mumbwire. Nubwo nta mutabibonye ko mbyumvise, namwe murabona ko biryoshye. Biraryoshye pe. Mwakoze cyane rero kubana natwe, nyagasana akomeze abarinde, mukomeze kandi mugire ibihe byiza. Mwibuke gukanda subscribe kuri Host TV Show. Bye.